Aha, turi kumwe ngira ngo mumaze guhabwa certificat, ndagira ngo utubwire amazina yawe, utubwire n'amasomo wahawe, wize iki muri aya mahugurwa, hanyuma dukomeze n'ikiganiro. Murakoze cyane. Ngende twa twagira mu kiza Silveri. Aba nari ndi umwe mu bari bahagarariye aba banyeshuri batwahuguruye mu ruganda rwa Gabi Limited. Tukaba twarahawe amasomo ajya atandukanye. Cyo twahuguriyeho, twahuguye mu bijyanye no gukora urwagwa. Tuvuye mu bitoki. Tugurwa no gukora umutobe uvuye mu bitoki. Ni ukuri turabashimira cyane cyane mbere na mbere turabashimira uruganda rwaduhaye umwanya kuko aya mahirwe hari benshi batabashije kuyabona ariko twe turashima uruganda badufashije bakaduhaye amahugurwa. Tujye ku ruhande rwawe. Ubwo bumenyi wahawe ugiye kuma ugiye gukora iki nyuma yo gusoza no mahugurwa? Okay, ubu no kuvanga ubumenyi nahawe, icya mbere tugiye kureba ukuntu twakwishyira hamwe tukegera biriya bigo bifasha urubyiruko nka BDF, tukabegera tugakora umushinga, tukaba twakwiga ukuntu twakora umushinga wo gukora wenda umutobe uvuye muri ibyo bitoki twahuguriwemo, tukabasha kuziteza imbere natwe nk'abanyeshuri twahuguriwe mu gukora ibijyanye n'imitobe cyangwa n'urwagwa. Ni ukuvuga ngo mufite umugambi wo kuzahita mwihuza? Dufite umugambi wo kwihuza, tukareba icyo twakora dushyize hamwe kuko burya nta umwe ntago yigira ntacyo yakwigezaho, niyo wagenda ukayaka uri wenyine ndakeka ko nta kintu gifatika yakumarira, ariko twishyize hamwe tugakora umushinga nk'abantu bahuguwe hari ikintu dushobora kwigezaho muri rusange. Aha, ndabona mugenzi wawe nawe ndagira ngo utubwire amazina yawe. Nitwa Hakuzimana Arrive. Erive, niki cyaguteye kuza muri aya mahugurwa? Bo, murakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Nabonye ko ari ngombwa nkurikije ubumenyi nari mfite, nasanze nari naratinze ahubwo ikintu cyatumye nzamo ni uko nabonye nkeneye ubumenyi mbere na mbere. Ubumenyi rero barakoze kunyigisha. Wize iki? Nize gukora urwagwa, niga gutunganya umutobe cyangwa se juice iturutse mu bitoki. Murakoze. Nubusanzwe se ntago waruzi kwenga cyangwa gukora umutobe? Oya, ibyo narinzi ni bimwe by'abaturage bimwe bya kera, cyaba kuri batani ntoki cyangwa se kuri batani ibirenge, rero twasanze kubita kigendanye n'igihe bira ntago bya duha umutobe cyangwa juice nziza, bira ni bya giturage abantu bakigendera mu by'igiturage bya kera. Aha, nyuma rero yo guhabwa ubwo bumenyi ubugiye gukora iki we ku giti cyawe? Urakoze cyane. Nyuma yo guhabwa ubwo bumenyi numva nkanjye nka certificate bampaye iragaragaza ubwenge ko ubu nanjye nagiye mu cyiciro cy'abanyabwenge nkurikije ubumenyi nakuyemo, numva ngiye kwihangira imirimo nkurikije ibintu nize. Aha, urumva ko ikintu wakuyemo ni ukumenya kwenga mu buryo bwiza bugezweho, uravuga ati ngiye kwihangira umurimo, urawuhanga ute rero? Bo, mu byo umuntu aba ateganya nshobora kwifashisha bagenzi banjye tugakora iki gitsinda tukajya muri BDF bakaduha ubushobozi bwo guhanga iyo mirimo dukurikije ibyo dushingiye ku byo twize. Mugiye kubikora? Tugiye kubikora. Urakoze cyane, reka ngushimire. Murakoze namwe. Ndashaka noneho abakobwa bari. Abakobwa muzi? Abakobwa batokondera muri kugenda. Ngwe n'umbwiye. Nikamana n'abaze yarahagarara nane ngiye nahagarara. Wahagarariye wizariye. Ngwe n'umbwiye. Ngira amazina yawe rero, witwa nde? Nyirabizimana Eugenie. Nawe usoje rero ino gahunda y'amahugurwa, mwatangiye kwiga ryari, mwamaze n'igihe kingana iki? Twize igihe kingana n'amezi atandatu, dusoza mu kwezi kwa gatatu kuri 29. Wize iki? Wize ku bijyanye no gukora umutobe, niga ukuntu nawutunganya neza nkaba nabasha guteraho kashi bikemerwa mu Rwanda hose, niga ingira nkugire akazi kanoze. Ingira nkugire, ubwo bishatse kuvuga iki? Nshobora kuba naba ndi umushoramari nkaba nasaba ibitoki runaka, igitoki gikomeye neza kidafite amakashi menshi, nkabasha kugihongesha mu gihe kingana n'iminsi itanu, nkabasha kugitara neza. Ubu uzi kwenga? Cyane rwose, kuko nabiherewe amahugurwa ahagije, mpura n'umwarimu unyigisha neza. Ngaho tunyuriremo muri make nk'umuntu utazi ibyo byo kwenga, dutangirire umuntu atonoye igitoki kugeza umutobe ubonetse twumve muri make. Cya mbere ni isuku inoze,
urabanza ugatunganya ibikoresho ubikore uri butonoreremo ukabyoza neza ugatunganya aho uri butonorere nawe ubwawe ugakaraba warangiza ukareba ko igito kigiye neza nta makasha arimo warangiza ukagitonora ukagisya n'imashini hambere aha twakoreshaga ibintu bijyanye no kumuvure kinyarwanda ariko ubu nabasha gukoresha imashini nkabasha kumenya degresius bigezeho muri make n'ibyo biratangaje kubona umukobwa waje kwiga kwenga niki cyaguteye kuza kwihugura muri aya mahugurwa ajyanye n'ibi bintu cyabinteye cyane cya mbere ni ukwigira mu buzima nabashije kumva ishuri ryiza ritanga amahugurwa ndaza nanjye nza ndigana kugira ngo nzabashe kwiteza imbere ejo hazaza hanyuma rero umaze kumenya kwenga ndumva umbwira ko uzi uburyo binyuramo gupima iby'ubushyuhe ugiye gukora iki rero kugira ngo bikugirire akamaro twize tungana turi abanyeshuri 30 ubu tugiye kwihuza dukore koperative tujye tubasha kuba twagurira abaturage twiteze imbere mugiye kubishyira mu bikorwa yego neza neza ubu mwarabyiyemeje cyangwa umwe agiye gucanga hano ndacanga twarabyiyemeje nk'uko twize tuzongera twihurize hamwe dukore koperative ikwiye kandi inoze murabona rero bizabamarira iki nyuma y'uko mwumva hari igitekerezo mugiye kugira nk'urubyiruko rw'igisagara uratubwira nk'urubyiruko bigiye kubamarira iki bigiye kudufasha kwiteza imbere tubashe kubona imyenda myiza se mituweli ku gihe tubashe no kurihira abana bacu b'ejo hazaza urakoze cyane ndashaka ariko n'undi murebe hariya ninde wundi wize uyu yarize uyu nguyu wambaye agatambaro munoza naze nawe kamure mbwira amazina yawe mbwire n'umurenge uturukamo Mukashyaka Eugene Mukashyaka Eugene nawe warihuguye bino bintu narihuguye bihagije cyane ndagira ngo rero utubwire niki cyaguteye kuza gufata no mahugurwa ubundi ibintu byo kwenga tubizi ku bantu b'abagabo no gutunganya imitobe nkawe igitsina gore waje kwiga niki cyaguteye kuza kwiga ibi bintu ni ubushake n'ubumenyi nyine nari maze iminsi ni nkora munoze mu ruganda bagiye kwiga binera kwiga nanjye hanyuma rero ubumenyi uhakuye ugiye kubumaza iki we ku giti cyawe ngiye kububyaza umusaruro gute ngiye kugura ibitoki menge umutobe ndashobore ku ruganda ushore ku ruganda nk'urubyiruko rw'igisagara rero urumva bizagufasha iki bizafasha kugira gutera imbere ndagira ngo umbwire ndumva urimo ushaka kundinda kurya mu mibare mbwira nyine ku ruhande rwawe nk'urubyiruko mbwira ati ngiye nk'urubyiruko ndumva bizamfasha ibintu zanca ubushomeri nari mfite n'ubukene hari abantu uri kubwira batazi uwo uriwe ndashaka kubabwira nyine nk'urubyiruko urubyiruko nyange Mukashyaka ugomba kunyine kugira ngo niteze imbere ubushomeri n'ubukene byose bincikeho binangarugira mu mudugudu w'iwacu uzabicute rero nzashakisha byose nyine mu byo nize byose mbikoremo ok urakoze uriya musore nawe warihuguye nawe ngira nawe uganirize ndabona uruhunga witsimba kandi abakobwa bambwiye ko bazi kwimba urambwira amazina yawe Rafaeli Tuyisenge Tuyisenge nawe maze guhabwa seritifika nk'umuntu wihuguye muri ibi bintu niki cyaguteye kuza kwihugura ibintu byo kwenga no gutunganya imuto ni ukuvuga ngo ikintu cyabineye muri kano karere ka Gisagara hakunda kuboneka ibitoki ubwo rero biba byiza iyo uzi kubyaza umusaruro uyu musaruro wo muri Gisagara nyine ukawubyazamo urwagwa cyangwa se umutobe hanyuma rero ubumenyi wahawe ni ubuhe nko ku muntu utazi utarigeze agera amano mahugurwa baduhaye ubumenyi bwinshi cyane bujyanye no gutunganya igitoki kikavamo umutobe mwiza cyangwa kikavamo urwagwa na jini urubyiruko rero nganiriza nk'urubyiruko ubumenyi uko yangawe ku giti cyawe ugiye kubumaza iki birumvikana yuko ubumenyi nk'uye hano ntabwo nari ifite ubwo rero ngiye kubukoresha nyine tuzishyira hamwe turebe ukuntu natwe twakora umutobe n'urwagwa nk'abantu nyine bahuguwe kubikora muzakora uruganda se ko tuzi kubunda abantu bemerewe gukora ibi bintu hari inganda muzabikora gute kugira ngo mugere kuri iyo ntego yanyu uretse yuko no gukora mu ruganda byakunda kuko bano baduhuguye bazaduha akazi
ariko natwe nyine dufite ubushobozi bwo kumenya igitoki kishobamo umutobe mwiza cyangwa kikavamo urwagwa rwiza bityo rero urumva ko tuzabyaza umusaruro nta kibazo biramutse bibaye ngombwa ko icyo iyo gahunda mufite yo kuhuriza hamwe itabaho wowe ku ruhande rwawe ubumenyi ujyanye wabumaze iki najya gushaka kazi ahandi hantu mu zindi nganda cyangwa se nga shaka igishoro gitoya nkagura ibitoki kuko birumvikana nago nyobewe igitoki cyavamo umutobe cyangwa urwagwa yego bityo rero nkajya kugurisha n'uruganda ngakora ubucuruzi ndetse nta kibazo ubu muri make tudatekereje iryo tsinda mushobora gukora watubwira ko ku ruhande rwawe ugiye gukora iki nyuma y'uyu munsi nyuma y'uyu munsi kuko nabonye certificat ngiye gushaka akazi ngiye gushaka akazi nyine nakabona nabwo birumvikana umuntu abafite plan ebyiri plan ubwo ni iki ku muturage kazi ibyo bintu imigambi tubwire ufite umugambi wo gushaka akazi kuko nabonye certificat hanyuma akazi nyuma yo kugashaka cyangwa se ndi no kugashaka ni gushaka igishoro gito ngashaka ibitoki bikomeye nkabambicuruza mu ruganda kuko rurahariro twegereye nta kindi kintu mwize ibintu bijyanye n'ibitoki kwize gutunganya imitobe n'urwagwa bivuye mu bitoki nyine yego gisagarira iminsi na nyinshi urutoki rwinshi kandi urubyiruko murahari bamwe muri mwe nta kazi mufite urabona hasabwa iki cyangwa se nkamwe nk'abantu bahuguwe murabona musabwa iki kugira ngo urutoki rw'igisagara mu rubyaza umusaruro rudategereje kabigi iki ni ikibazo cyoroshye kuko ibi bitoki nyine niko kazi ibitoki niko kazi kandi noneho dufite n'uruganda rutwegereye ubwo rero nawe igisubizo uri kukiha nyine oya niko bimeze n'ibitoki byeze muri aka karere ka Gisagara bihari kandi bikaboneka bikubwishi n'uruganda rukaba ruhari kandi tukatwarize no gutunganya nyine ibitoki muri urwo ruganda igisubizo n'ucyumva wowe ntacyo ni kirumvikana mugiye gukora iki rero ngiye gushaka bino bitoki tubyiyegereze nyine hanyuma tujyane mu ruganda tubitunganyirizeyo kuko mu ruganda baraza kuduha akazi abatari bubona akazi nabwo turabishaka tubijyane tubicuruze yo baratugurira nta kibazo ubu mugiye kwicururiza rero bya bindi byo kwenga mwize bipfubuze oya ntabwo tugiye gukora ubucuruzi gusa kuko dufite tuzi nyine no kwenga kandi bamwe muri twebwe uruganda ruraza kuduha n'akazi kuko dufite ubumenyi buhagije yego urakoze cyane akoze tuje kuri uyu munsi hari mu gikorwa dusanze muri gutanga certificate ndagira ngo mutangire mutwibwira munatubwire nyirizina iki gikorwa mwatangiye certificate ni gikorwa ki cyatangiye gute nize impamvu zatumye mugitangira ese mwiteze iki kuri rurarubyiruko maze guhugura murakoze cyane amazina yanjye ni Munyanganzo Jean Bernard nkaba ndi umuyobozi nshingwa bikorwa mu Gisagara Global Business Industries bimaze kuba akamenyero yuko dufasha urubyiruko kubona ubumenyingiro mu bijyanye no gutunganya ibinyobwa bikomoka ku bitoki ngira ngo iyi ni nk'inshuro ya kane tubashije guha impamyabushobozi urubyiruko ihamya ko babonye ubumenyi ngiro mu gukora ibinyobwa bikomoka ku bitoki icyo tuba tubitezeho rero nuko bidasabye amashuri menshi cyangwa gufata igihe kirekire wiga abazi byibanze mu gutunganya ibikomoka ku bitoki mu ruganda kuri iyi nshuro duhaye certificate abantu 30 ni ukuvuga ngo abo bantu 30 bose babonye ubumenyi bwo gukora ibinyobwa bikomoka ku bitoki mu gihe cy'amezi 6 batangiye ryari batangiye muri mu mpera za 2021 gusa haza kuzamo imbogamizi ya certificate zagiye zitinda zaje mikosa zijya gukosorwa ariko ngira ngo abari bararangije babonye ubumenyi nk'igice cyabo nka 15 bari baramaze kubona akazi hano iwacu bivuga ngo nabo byabunguye ikintu kinini cyane kandi natwe bitaturetse iyi ni gahunda mutegura nk'uruganda cyangwa hari uburyo bw'imikoranire na leta ndagira ngo mudusobanurire neza
nyirizina iki gikorwa mu gitegura nkamwe nk'uruganda cyangwa hari abafatanya bikorwa mu muri kumwe kugira ngo mufashe urubyiruko? Iyi ni gahunda ya leta dufatanyamo na n'umushinga witwa SDF Skills Development Fund, ifasha urubyiruko mu kubona ubumenyi ngiro mu bintu binyuranye. Ubwo rero kuvamo ibwo navuze inshuro zigera kurenye nibo twagiye dufatanya nk'abaterankunga, kandi n'ubu turacyakomeza gufatanya kuko no mu minsi iri imbere turaha seritifika abandi bagera kuri 40. Aba mutoranya mufasha mu batoranya gute? Ese mwa mwagiye mubakura mu mirenge inyuranye ya karere cyangwa ni nk'abegereye uruganda? Kubera ko uruganda ruri tugira abantu benshi dukoresha, baba baza rimwe na rimwe bagakora by'igihe gitoya bakongera bagasubirayo. Ubwo rero iyo amahirwe aje, aba mbere babona ni babandi bajya bakenera kuza kuhakora ikiraka bagasubirayo. Tubikora natwe twifasha kugira ngo aho muri aka gace haboneke urubyiruko rubashije gukora iyo mirimo dukeneye. Kuva mwatangira kwigisha mumaze kwigisha bangana iki? Ngira ngo wenda si ntibise biza mu mutwe w'imibare, ariko abamaze kubona seritifika bamaze kugera kurenga 60. Ubu ko tukaba twiteguye abandi 40 nabo bagiye kubona seritifika mu gihe kitarenze ibyumweru 2. Aba bahawe seritifika murangije kwigisha mubasabye iki? Mubatumye iki? Mubiteze iki? Icya mbere, muri abo bahawe seritifika 15 muri bo, muri 30 twabahaye akazi, twamaze kubafata ubu babonye kubera iyo seritifika babonye amahirwe y'akazi. Abandi basigaye nabo tuberetse, ngira ngo twaberetse amahirwe ahari yo gukorana, kuko nibo bazi ibikoresho gutunganya neza ibikoresho by'ibanze dukenera, biraboroheye ko bishyize hamwe twakorana bakaduha ibintu bimeze neza kurusha uko dukorana n'umuturage utazi icyo dukeneye. Ubwo rero mahirwe twayaberetse, baramutse bishyize hamwe bakegera BDF yabafasha nk'urubyiruko, noneho bakabona amahirwe yo gukorana natwe. Nka Gabi Limited mufashije bariya, nahoze numva bavuga ko hari abagiye kwihuriza mu itsinda ngo bakaba babazanira ibitoki cyangwa se nabo bakabicuruza. Ubwo buryo bugiye gushoboka cyangwa n'ubundi ni nka bwa buryo bwawe buhari kumwe umuturage azana igitoki akakibazanira cyangwa mukajya kukizanira? Ubwo buryo bwo korohereza urubyiruko kuko burahari ku buryo bashobora kuzakorana namwe mu buryo bwo gucuruza no kubagezaho ibitoki cyangwa imitobe? Burashoboka cyane kuko bwaba ari na bwiza kurushaho. Uretse n'urubyiruko rwishyize hamwe rumeze nk'aho rugize itsinda cyangwa rufite aho rubarizwa, n'umuturage ubwe yaje mu buryo bwo guteza imbere aho turi, nawe turamugurira. Bityo rero turamutse tubonye abantu bazi guhitamo igitoki neza bakazana ibintu bifite ireme cyangwa ubuziranenge buri hejuru, kwaba tugize amahirwe ku buryo rwose batugannye bakatubwira nibo ba mbere twahaye amahirwe. Iyi gahunda yanyu yo guhugura urubyiruko by'umwihariko rwo muri Gisagara, mubona izakemura ikihe kibazo cyangwa se ikemura ikihe kibazo muri rusange? Icya mbere, izakemura ikibazo cy'ubushomeri. Hari umuntu wicaye aho ngaho wumva ko nta kintu yashobora, ariko iyo abonye ibintu binyuranye bikorerwa ashobora gukorera iwaba hari ibikoresho by'ibanze biri iruhande rwe, ahita abona amahirwe ahari. Amahirwe ahari ni nk'ayo tuvuga, abashije kumenya igitoki cyiza akacyegeranya, akamenya uko agihitamo, akamenya uko abwira umuturage igikenewe, yabona amahirwe yo kuza gucuruza igitoki. Agiye akabona amasaka akamenya uko bayanika ntaze mu ruhumbo, akamenya byose ibyo ngibyo by'ibanze akabimenya, ashobora kugira amahirwe yo gucuruza n'uruganda cyangwa n'izindi nganda, kandi agacuruza ibintu byiza bitambutse kuri by'umuturage yatangaga.
Murakoze cyane turabashimiye. Murakoze namwe.